umusaza arangije arambwira ati wa mukobwa we rero niba wemera ko turarana ndaguha 100,000 utariko nyine urakimba pe uturakimba umutima ndatekereza ndavuga se umuntu kurongora yakwishyuye wa mugani kuko ibyo ntabwo nari mbimenyerere ga yari umugabo wa kabiri nari ngiye kuryamana nawe arambwira uti uru ni uti mfite gahunda yo kumara iminsi hano uti tujye tubarana buri munsi nyine njye nkwishyura mu gitondo 100,000 twirirwa ne ejo mu gitondo nguhe 100,000 mbitekerezaho numva nyine biranshanze umusaza nahise nicara amubwiza ukuri A0AAZ kugira ngo ukuntu naje kuraruka kugeza aho nta n'umuntu yicara akavuga ngo ndi indaya ruharwa ariko byose rwose byatewe na Karimu njye n'impamvu mvuga yuko abahungu ari abana babi njye na mubu nakongera kwegurira umutima wanjye barambabaje byatari nzi yuko mbere na mbere kugira ngo ubundi nze gukunda abagabo ku rwego rwo hejuru ahantu byaturutse hari umusaza twahuriye muri roge urumva yari we muntu wa kabiri nari ndyamanye nawe nyuma yo kuryamana na sheri wanjye uwo musaza mani yari afite nk'imyaka nka 72 urumva mbese nicyo gitsina cy'umugabo cya kabiri cyari kinyinjiyemo ariko ibintu uwo musaza yankoreye twari duhuriye ahantu muri hoteli urumva ibintu uwo musaza yankoreye wa muntu we mbikubwiye sinzi uburyo umva nawe ari wowe nta buryo atakurarura mani musaza yarandongoye ndavuga ute se ubundi umusheri twakundanaga ubundi yabaga ari kuntuba yabaga ari kunyigiraho yabaga ari kunyimisha yabaga ari mu biki umusaza umva afite n'akada yari afite n'akada bimwe abantu birirwa bavuga ngo basebye abasaza ngo abasaza ngo bafite utuda ngo babananiwe ngo babashaje ngo nta kabaraga bafite ko kurongora umva umusaza yaranyumije ankorera umuti umva anyibagize ikintu bita abasore uwo musaza niwe waje kundarura urumva nyuma y'igihe rero yaje kwigira muri Amerika umva nkumbura kongera kurongorana n'igitsina gabo icyo gihe nari ndi singo nta mushiri nari mfite nyuma naje guhura n'undi mugabo nawe turarongorana mani nza gukunda ikintu bita imibonano numvaga ku isi ubundi nta kintu na kimwe kiryoha nko kurongorana oya uwo musaza nyine ukuntu twarongoranye ako nawe ugira amatsiko buragiye nkubwire ngo twarinjiye nka nkora ku ibere nga ntera finga yigo ndabikubwira ko mbyibuka nk'ibyabaye jora ubundi uwo musaza ukuntu twahuye urumva nari mfite umusheri wanjye ari nawe wansugiye witwa Karimu urumva uwo musheri wanjye mani niwe muntu twaryamanaga niwe muntu nasomaga niwe muntu wankoraga ku ibere nkumva ni sawa numvaga ku isi ntashobora kubona undi muhungu wankunda nk'uko Karimu yankundaga cyangwa ndyohereze nk'uko Karimu yaryoherezaga urumva rimwe rero Karimu yari yabonye amafaranga urumva arambwira uti sheri ndashaka kuza kugusohokana muri hoteli nziza niho nshaka kuza kukurongorera uyu munsi sheri wanjye yari amaze iminsi ari mu ntara ari Butare icyo gihe yari yaje rero yagarutse nta mu mujyi arambwira uti uyu munsi ntabyo kuza kunsura muri ghetto yanjye ndashaka kukujyana ahantu muri hoteli heza aba ariho nkurongorera aba ariho tuganirira mfite amafaranga menshi ndashaka kujyana ahantu hari VIP mani yanjyanye ahantu muri hoteli niyo nzu nziza kuva navuka nari ngezemo urumva icyo gihe tugenda byibuka ari kuwa gatanu hari kuwa gatanu hari habaye n'agasope nyine ibintu nk'ibyo ubwo twari twifitiye n'imishyu kwitumereye nabi kuko urumva yaramaze igihe kinini akorera mu ntara tudaheruka kuryamana tudaheruka kurongorana uwo munsi aza rero umva twari dukumburanye bya hatari urumva twari dukumburanye nyine harashize ngira ngo amezi abiri ari Butare urumva amezi abiri utaryamana na sheri wawe kandi mukunda nari we muntu uri gukorera ari we muntu uzi igitsina cye ari cyo uzi cyonyine urumva nari mukumbuye nawe yarankumbuye uwo munsi twagiye muri hoteli urumva nari mukumbuye nari nkumbuye ibintu bya hatari nawe urabizi y'igisugyurwa umuhungu wa mbere ukurongoye nyine akagushimisha akakumenyereza ukagera aho ukamenyera ibintu ukagishyukwa wumva ari we wenyine wazajya uhora kurongora wumva ari we wenyine ushaka nta wundi muntu nyine wumva wanamurusha urumva ubwo umunsi twaragiye tujya mu kabari
karimo igisope muri hoteli twari twagiye. Nshirawanjye arangije arambwira uti reka njye njye kwishyura icyumba hano hejuru, byari ibyumba bihenze ariko ntabwo ari cyane nyine, kuko icyumba kuraramo ijoro rimwe yari 50, ariko se hano ha 50 ugira ngo abaciriritse buriya ngo yaba hari VIP, urumva. Nshirawanjye arangije avuye kwishyura icyumba nyine aragaruka nsanga mu kabari, arangije turaganira ariko nanywaga inzoga itamanuka, nanywa fanta nkumva wapi, nanywa energy nkumva wapi, mbese numvaga nyine ntazi ukuntu meze, numvaga njye icyo nishakira ari uko tugenda tukajya kwironguranira tukiganirira, tukaba turi kumwe turi babiri gusa. Mana naramukundaga byahatari, urumva twari tumaranye umwaka n'igice, urumva. Ubwo hashize nk'iminota 30 nanditse nzi ukuntu nashatse kujya kunyara, njya kuri toilette kunyara, numva mbuze amahoro nsanga nta nubwo ari inkari, kuko nageze kuri toilette nyara utuntu tw'utujojoba tw'udutonyanga, nsanga nta nubwo ari inkari, ahubwo ni kwa kundi umuntu nyine iyo yabishatse abanyaragura ashaka kujya kuri toilette buri kanya. Mani naragarutse ndavuga uti rero uyu mutipe uri gushaka kundaza mu kabari ntabwo ari cyo cyanzanye, naraje ndamubwira uti sheri ngewe ndagukumbuye tugende tujye muri hoteli. Twahise tuzamuka twigira hejuru mu cyumba, tugeze mu cyumba arambwira uti rero hano nyine akabari kaho igikoni cyawo gifunga kare, ndashaka gutumiza ikintu ushaka, ibindi ni mu gitondo. Natekereje ndavuga uti banza ni ifiriti n'utuburushete, umva sheri yabyamaganiye kure, arambwira uti ifiriti na burushete tirikareka byibuze basi bakuzanira inkoko, noneho bakuzaniye n'iyo firiti urarya buriya bunyama bw'amafuti kubera iki? Mani natumije inkoko no bintu byose nyine, yarambwira ngo tewe utumize ikintu ushaka, fagitire bayiduha tugiye gutaha, mfite amafaranga nta kibazo na kimwe, urumva. Nari nishimye nanjye mbona umushiri wanjye nyine amaze gutera imbere, ubwo atangiye kujya asohokana ahantu nk'aho ngaho hari VIP. Ubwo sasa twatanze komande, tumaze gutanga komande twinjira mu cyumba turakinga, nari mfite ikintu bita inzara y'imibonano ku rwego rwo hejuru, nari nkumbuye ibintu. Ubwo icyakurikiyeho muri ako kanya nyine nahise ntangira gusomana na sheri, mana naramukundaga, numvaga njyewe anambereye umwana mwiza karimu, mana ari we twanabana mpaka nta yindi nkoresho y'umuhungu ngiyemo, nta kindi kintu kinyinjiye mu gitsina cyanjye uretse igitsina cya karimu, naramukundaga cyane. Ubwo rero ako kanya twaratangiye turasomana, urumva mana, turasomana nyine turyana iminwa nk'abantu batari baherukanye, turahoberana. Ubwo njye numvaga meze nabi, nari meze nabi no kurusha karimu, nahise ntangira kumwiyamburira imyenda nyimukuramo, maze kumwambura nawe ankuramo, amaze kunkuramo ako kanya ashira baranteruye anjyanye ku buriri, amaze kunjyana ku buriri ubwo aratangira nyine arantegura bisanzwe bino byacu byo kugenda umuntu agukorakora, inkuru akwiye guhera ku birengera azamura ageza ku musatsi, nta gice na kimwe asimbutse, kandi buri hamwe ahamara nk'iminota 2 ubwo umushyuko uragenda uranyica wa muntu we. Umva mu buzima njyewe ubundi karimu uretse inshuro ebyiri, inshuro ya mbere ansugura n'umunsi wa kabiri wakurikiyeho nibwo nababaye, indi minsi yose nararyohewe, numva ku isi nyine nta muntu umwe arusha karimu, niko numvaga ntarahura n'uwo musaza. Ubwo icyo gihe karimu twamaje gutegurana, ubundi njya hejuru, karimu se hoya ntabwo yigeze ansisa, hoya ntangeze ko ntigeze mbimusaba. Ubwo ibyo byarabaye, karimu arangije njya hejuru arandungura, umva nk'uko bisanzwe nk'uko asanzwe abinkorera, aranyemeza ndarangiza. Mani yarambwiye uti sheri iyi hoteli ni nziza, hari ahantu heza shawe, hari pisine, hari ibintu byose, umva niho hantu haryoshye nyine. Yaransohokanye kuva twamenyana, yarambwiye uti sheri njye ndashaka nyine, twagiye ari ku wa gatanu, arambwiye uti ndashaka tuzatahe wa gatanu urabinyemereye. Mana uburyo nyine namukundaga n'igihe yari amaze adahari, kandi kwa gatanu twari bugende n'ubundi ahita asubira mu kazi, naramubwiye uti sheri mana n'ubundi ndi umugore wawe, wamaze kungira umugore wawe, reka tugumane icyumweru cyose njye nta kibazo. Mana
Shiri wanjye twamaranye icyumweru umva buri gitondo ambwira uti utumize icyo ushaka hano ni n'inshuti zanjye zihakora nta kibazo mu gitondo nkatumiza boyiro saa yine nkatumiza ifiriti ariko ubwo ntabwo twabaga twishyuye twishyuraga nyuma nyine ngo bishyura nyuma tugiye gutaha ugiye gusohokamo nibwo bakubarira byose nyine ukishyura urumva mani twagize ibihe byiza nari nsigaye narabaye nk'umugore w'umugabo shire ndongoraga buri joro akandongora mu gitondo akandongora hagati mu ijoro mbese naravuze icyo wakoze abantu bafite abagore barakize uzi imboro ya buri joro mani buri joro uko ugiye kuryama ukaryama umaze kurangiza ukuntu usinzira neza we usinzira neza ukarota none wajya kwicura ukicura wumva hari umuntu uri kugukoraho wenda nanone ashaka kandi gaturu umva karimo yari yarandarushye icyumweru kigora habura iminsi ibiri ndabyibuka hari kuwa gatatu twari tuhamaze ubwo iminsi ngira ngo umva guhera kuwa gatanu kugeza kuwa gatatu karimo yarambwiye ati rero sheri uyu munsi mfite inama yo ku kazi urumva ndi kugenyine ngo nyuriremo A0AAZ kugira ngo ukuntu naje kuraruka kugeza aho hano umuntu yicara akavuga ngo ndi indaya ruharwa ariko byose rwose byatewe na Karimu njye ni mama mvuga yuko abahungu ari abana babi njye na muhungu nakongera kwegurira umutima wanjye barambabaje byatari ubwo Karimu yarambwiye ati sheri mfite inama y'akazi uyu munsi saa cyenda utari ko wihangane saa kumi n'ebyiri topu ndaba nkugezeho ufate icyo ushaka ubu icyo ushaka tuzava hano kuwa gatanu urumva sheri ndabyibuka agiye kugenda bari bafite inama nyine mu masaa kumi gutyo ndabyibuka saa munani yarambwiye ati sheri mpa gatoro ngende mu nama meze neza dore ndi no mu bayobozi b'inama nze kugenda ntuje burya ngo iyo umugabo yarangije aranatekereza neza nakimuhaye nk'ukimwikuraho numvaga ari we wenyine nakeguriye narakimuhaye arandongora maze kundongora roga nari meze nk'umugore usigaye mu rugo ubundi sheri aragenda ajya mu nama y'akazi iyo nama yari ubundi saa kumi arambwiye ati saa kumi n'ebyiri ndaba ngeze hano urumva sheri yaragiye sigaraho ngo arambwiye ati ufate icyo ushaka cyose sheri yaragiye urumva nani bigeze nka saa mbiri mbona umuntu yatinze saa mbiri za nijoro nari naze kumuhamagara nari naze kumutera siteresi mvuga uti umuntu wagiye mu nama rero ndavuga uti umuntu wagiye mu nama rero ntago namuhamagara mutesha umutwe saa mbiri zigeze numvise nshonje mfite ibitotsi ngiye kuryama icyo gihe ndumva narakirishijeho urukwavu nyine ikintu cyose nashakaga ubundi bigeze saa tatu naramuhamagaye namba yicamo ariko ntiyayifata mwandikira mesaje ndamubwira sheri ko watinze urabona ntakeneye kuryama nuza ukabura urufunguzo ugasanga nasinziriye urarara hehe ko ntaryama nafunze icyumba umuntu ntiyansubiza sinzi ukuntu agatotsi kantwaye nicura saa tanu nashidukiye hejuru mbona umuntu ntiyamamagaye mu guhamagara telefone agagucamo umuhungu yagiye bukeye mbyuka nifatira komande nk'uko bisanzwe numva gukubiri kose uwo munsi ari buze umunsi ntiyaje urumva nirirwamo ndaramo mu bitamo ibindi minsi ibiri kuwa gatanu naravuze uti ntabwo naguma muri iki cyumba ngiye gusohokamo urumva ariko ubwo numvaga ngira n'inzi ukundi ibintu byose nyine byishyuye tu nta kibazo icyo gihe naragiye mfata isakoshi yanjye ndazinga ndasohoka ngeze kuri resebusiyo umukobwa wari uhari ahita ahaguruka ahita ntangira arambwira ngo uratashye ndamubwira uti yego ndatashye arangije arambwira ngo ntabwo byashoboka ngo nyine ngo murabanza mwishyure kuko nyine ari nsohotse nyine munyuzeho arambwira ngo murabanza mwishyure mubone gusohoka ndavuga twishyure iki arambwira uti ibyo mwakonsomye ndavuga se ntabwo byishyuye uti hoya hano ubundi bishyura mbere urumva umutima warasimbutse ndavuga uti ndapfuye ntambwize mbese ntabwo yabishyuye njye kuyansize hano ntagaruke utereka reka ndamubaza uti se nangahe ariko nanjye nabibazaga numva ko ntabasha kubyishyura ubuse byonyine fata icyumweru noneho ibyo twariye n'ibyo twanyweye ibyo biteye ubwoba noneho ndangije ndabaza nangahe ntambwe uti ni ibihumbi magana ane na makumyabiri ngo nimba ari na bibiri ndavuga uti karabaye ndavuga uti noneho sinzoka
uti reka reka rwose subira mu cyumba niba ataraza umutegereza ariko ntabwo wasohoka hano ubwo yahise haza n'abasekirite n'umutima mwiza batuje arambwiye ati ntaho waca ntabwo wasohoka byarancanze nanga guhita mbereka ko byancanze nsubira ruguru mu cyumba mani yajya mbitekerezaho urumva numva nsinyikara gihe ndavuga uti ibi ni ibiki ngo nahise nzamuka nsubira mu cyumba nihagazeho nanaseka ariko umutima uri kundye mani we naragenda azamuka ngera ku byumba ruguru ndi kugenda rero niho nakubitaniye n'igisaza urumva hari ari igisaza cyambaye amarinete ubu nunyira umusaza ushaje arambaye akagofero kari akaba kaboboye yaraje ncaho nanjye mucaho numiwe nanihuta cyane ngo mbanze njye gutekereza ku bimbayeho nagenda umusaza baransifuye numvaga ntashaka no kumuvugisha numvaga ubwonko ugiye guturika umusaza yaransuhuje arambwiye ati sister bite byawe ahindukira nanga kumwiryaho ndavuga uti ni byiza utese amakuru ni meza hanyuma arambwira uti uje kureba umuntu hano se ndavuga uti hoya ntawe ninjye wari uri mu cyumba nyine nari ndi kuruhuka ariko mu kanya ndaba ntashye umusaza arangije arambwira ati sisita utufite ikibuno cyiza ndagikunze nimba nta muntu muri kumwe wanyemereye tukivuganira n'undi nanjye ko narinje hano njyenyine nje kuruhuka ndi gushaka icyumba wanyemereye tukavugana ukambwira amafaranga uca ku ituro ukanyihera nka kurongora mana yarabimbwengira ubwoba ntabwo nyine numvaga nyine pe indaya zibaho zirongorana bakazishyura yarabimbwengira ubwoba ngo mana ndebe uwo musaza ubimbwiye ndamubwira ariko mana ntabwo byashoboka aje arambwira uti sister uti ntabwo ntinda ngo njye ntabwo ntinda kurangiza ngo ugire ikibazo ngo mbwire amafaranga ushaka ako kanya nahise ntekereza umutima sinzi impamvu ubwonko bwahise butekereza byihuse ndavuga uti ariko uyu muntu ndi kwiryaho ubundi ubu ni muhaye akampa amafaranga make sinayatanga hano byibuze nkabasigira wenda na telefone yanjye nkabona uko nsohoka nkajya gushaka umusheri wanjye ahantu arakaza akishyura ese mbwira uwo musaza uti oke tujye mu cyumba cyanjye tubivuganeho twaragiye twinjira mu cyumba cyanjye umusaza arangije arambwira uti wa mukobwa we rero niba wemera ko turarana ndaguha 100,000 utariko nyine urakimba pe uturakimba mu mutima ndatekereza ndavuga se umuntu kurongora yakwishyuye wa mugani kuko ibyo ntabwo nari mbimenyereye rega yari umugabo wa kabiri nari ngiye kuryamana nawe arambwira uti uru ni uti mfite gahunda yo kumara iminsi hano uti tujye tubarana buri munsi nyine njye nkwishyura mu gitondo 100,000 twirirwane ejo mu gitondo nguhe 100,000 mbitekerezaho numva nyine birancanze umusaza nahise nicara amubwiza ukuri umusaza araseka byatara ambwira ngo ye ngo abo bashari banyu ngo abari imbwa utwo dusore ngo tubaterete tubari utubwa ngo yaragutaye ugomba kuzabyishyurira ngo ugomba ubundi gukundana n'abasaza nkanjye ariko ngo ntugire ikibazo ngo ayo madeni bakubwiye ngo 2,422 yayo ngo ndayagutangira ngira ngo arambeshye arangije arambwira utari kwa mukobwa uti ikintu ndi bugusabe ni kimwe kugira ngo nkutangire ayo mafaranga icyo ndajya gusaba cyose urajya ukinyemerera ugikore icyo ngusaba unyemerere ngikore unshimishe nanjye ndakwishyurira kandi nyuma yo kukwishyurira nuba warandyohereje nawe nzakugurira akantu urumva ariko mu mutima ngira ubwoba ndavuga ariko se ubu naba ndi kumwe n'uyu musaza muri iki cyumba shari wanjye akaza nabigera nte nahise mbwira uwo musaza uti noneho ibyiza reka dufate ikindi cyumba bakubarire wowe ku giti cyawe azero njyewe ideni ryanjye n'undi mbarimo ndarize tuve muri iki cyumba shari wanjye aramutse anagarutse atansanga mu cyumba bikaba bibi ubwo natekerezaga ko ahari yakoze impanuka akaba ari mu bitaro ejo akaba yakira akaza kundeba umva umusaza yarandongoye wa muntu we yebaba we uwo munsi hari kuwa gatanu umusaza yarandongoye mbega umusaza mani yaragiye arandarura ndavuga uti se karimo ibyo yakoraga ni ibiki umusaza nyine twaragiye dufata ikindi cyumba urumva tumaze gufata ikindi cyumba tugeze mu cyumba nyine nyirizina umusaza aranza atumiza komande y'icyo ashaka mbaza icyo nshaka njye numvaga nta kintu kimwe nshaka gusa natse fanta ariko numvaga mfite siterese ku buryo ntarongo nari nizeye ko ayo mafaranga uwo musaza ari buyambe ariko naravuze uti ngiye kumugirira icyizere nambeshya ubwo nta kundi twinjiye mu cyumba
tugeze mu cyumba umusaza arangije gutuma komande ahita afunga arababwira ati muze kubizana saa yine za nijoro. Icyo gihe bimaze kuba nka saa 12. Mu mutima ndavuga uti uyu musaza sevuze komande bayizane batinze aho ntiyaba agiye kundongora paka kacucuma paka saa yine za nijoro. Urumva twinjiye mu cyumba turafunga. Tumajije gufunga ako kanya umusaza yahise ahaguruka araza arambwira ngumva ngo uhaguruka mbere na mbere mbanze nkurebe uti nagukunze nakunze amabuno yawe uti buriya nkunda abakobwa bafite amabuno manini uti nyemerera ukuremo iyo jipo ya namba yakajipo nyine kagufi ariko gataratse mbabarira ukuremo iyo jipo ubundi unyereka amabuno yawe nyirebere gutya rwose feze Nkuramo ya jipo nyishyira hariya ubwo tayari nari maze kuba indaya ariko bari kumbyita nkuramo ijipo nyishyira hariya ndangije gushyira ijipo hariya umusaza yarandebye ikibuno arangije arambwira uti muko narwo yarazi n'izina ryanjye twari tutaribwira uti mbabara wegere hino byibuze nenda gusome ku kibuno ndaza ndamwegera naje kumwegera umusaza abagize atya abankombye ku kibuno n'ururimi abankombye ku kibuno urumva arambwira ati hamahamwe imanze nkusome ku kibuno rwose nagikunze umusaza akajya afata ururimi akaruhera munsi nyine y'ikibuno akazamura akageza mu kiba gitangiriye agasoma no ku kindi kibuno mani yaransomyeshaho umubiri wose wuzura urumeza gutya nirebaga no ku maboko nkabona huzuyeho ibiheri urumva ubwo muri ako kanya umusaza yarambwiye ati none se sheri babarira ukuremo n'ikariso nibwo ndi bukibone neza ngira njya nkuramo ikariso urumva mani nta modu nari mufitiye pe nako naba nkubeshye nta santimo nari mufitiye kuko icya mbere naho nagara agasaza urumva gafite akada ikindi nari nifitiye umuntu nkunda ikindi nari mfite stress nibaza nzasohoka muri iyi hoteli bigenze bite umusaza yankumbye ku kibuno wa muntu umubiri uzura urumeza umusaza arakomeza arandi gata ku kibuno arandi gata ntangira gushyukwa urumva ubwo hashize iminota mike agira atya asa nk'utazuye amabuno kuko yari yambwiye ngo nkuremo sove afungura gutya amabuno nyine nk'uko wayafungura wenda ushaka nko kurunguruka mu kibuno cy'umuntu arayatazura amajije kuyatazura yagize atya nyuza ururimi mo hariya hagati arukura ku bintu araruzamura arukoza ku kibuno ku kenge arahatinda arayirongera arazamura yikomereza ku nsoma mani naravuze ni igiki umusaza nkojejeho byaranryoheye mani byaranryoheye ntabwo nari nzi yuko nyine karesi zo gukomba umuntu zibaho yarankombye kibuno nkagize arambwira ubwo imbere hari hari akantu kameze nk'agatabure ariko baterekaho nyine nk'inzoga cyangwa ibintu bazanye byo kunywa yarambwiye uti mukobwa mwiza kurura kari agatabure nkwereke ndagakurura ndakazana arambwiye uti wazamuye akaguru ukagatereka kuri ino tabure kugira ngo nyine abone uko akirungurukamo neza mana umusaza yanyotse mu gitsina akajya azamura agahita akora ku kibuno urumva aratangira aransomagura mani ndagenda nzanura umeza umubiri wose urumva hashize akanya arangije arambwira sha urumva mufite igitsina kiryoshye pe wagikomba ngo ugakomeza ukagikomba kumbabarira byuzu uryame ku buriri bwari bumaze kwira taza nkura nkubone se nkura misutiye n'akenda ko hejuru naye nambaye nereka hariya ndyama ku buriri urumva mani umusaza nkora ibintu mu buzima karimu yari atarankurera karimu yari ataransisa yari ataranabivugaho umusaza yaraje agira atya runama atangira kunsisa wa muntu we umusaza yaranyohereje yarankarishije ankarisa isaha yose hahandi nabaga mpagaze gutya ndabyibuka amaze kunkarisa narahagurutse nyine ndahagarara mpano rurenda rukajya ruva mu bintu rugasohoka rukagwa hasi rugatakara kubera umushyukwe gusa umusaza yarancyukwishije kunegura byonyine narahuguze amaze kungaramisha yaratangiye akajya nkomba akankomba ku nda akankomba ku mukondo agahita azamuka akankomba ku mabere akamanuka akankomba mu bintu umva ururimi rwe rwonyine rwatuma urangiza ubwo muri ako kanya umusaza yari acyambaye
Umusaza yagize atya abaregutse abakuyemo ishati, akuyemo isengeri, mbona afite akada kariho imwemwe, imwemwe zuzuyemo imvi. Buriya musaza yari ashaje bya hatari, arangije kuramo ipantaro, ariko afite akantu akaboro gafatika, nyine kari mu wayene tu kitari kinini katari gato, iyi karinganiye ari we n'akarimo ngo nabonaga banganya, nabonaga banganya. Muri ako kanya umusaza ariko nareba akada nyine umusaza afite, nkavuga se uyu musaza arajya yishyiramo buriya igeremora, n'aka kada nabonaga nta na gatege. Umusaza yaraje maze gukuramo imyenda, shasa nakubeshya nta ndongoreye aho wa muntu we. Umusaza yaraje njya hejuru aratangira yishyiramo, mani yarandongoye nsanga n'ahantu ahuriye na Karimu habe. Mani umusaza uzi kurongora, umusaza ukurongora kuganiriza, agutera imitoma, akubwira ukuntu uri mwiza. Umusaza yarandongoye twakubise amasaha abiri do n'igice, ngewe narayibariye nkurikije igihe twatangiriye. Yari ituri ryoshye mani, najyaga hejuru nkamunyongera, nkamunyongera gake gake nkamunyongera, nararyohewe ndavuga uti Karimu yarantobaga. Ntabwo nari kuzigera menya ukuntu ibintu biryoha iyo ntaryamana n'undi muntu, nuko navuze. Uwo musaza yaranyohereje, ubwa mbere narimuye n'undi muntu wo hanze nyuma yo kuryamana na Karimu, yari umuntu wa kabiri nari mpuye nawe, ariko uwa kabiri yaranyohereje pe ndomerwa. Umusaza najyaga hejuru nkayinyongera, nkayinyongera, ako kanya agahita mbirandura uti reka muruhure mwana wanjye, agahita mpenesha agakupita uw'inyuma. Yari afite imbaraga, narabaza tusha wa musaza we ntabwo uri muri ba bandi bavuga njye nari nzi ko abasaza ubundi mana atapfa kukwipevera amasaha abiri cyangwa isaha imwe, ariko yandongoye amasaha abiri. Ariko nyine icyiza cye urumva yabitwaraga gakeya, byagira hagati agahita akuramo akagukubita karese nk'iminota nka 20, agahita yongera akarongora, nyine yarabivangaga. Ibyo birangiye hashize nk'isaha tuzanira ya komande ya saa yine turarya. Ubukeye umusaza yanzindukirije ku kintu bita imibonano twakubise byiri uwo munsi. Ngiye gutaha umusaza yambwiye ati harya baguciye amafaranga nyuma y'ibihumbi 500. Arambwiye uti sista muhaye amafaranga menshi, uti aya majoro ugomba kuzayanyishyura, nyaguhaye kugira ngo ugende wishyure hariya, ntabwo nanyaguhereye ubuntu. Narayarutse ariko buriya nyamaramo ya majoro 5 narayamuhaye buri munsi ijana. Mana umusaza yarandabuye ku buryo nari nsigaye nicara mu rugo nkumva umushyuko urazamutse, nkumva ndamukumbuye. Gusa ikintu cyambabaje icyo gihe naje gutaha, ngeze mu rugo nyine ndavuga uti kangiye kureba Karimu, nsanga Karimu yiboneye undi mu bebi mani, mbese ibintu bihabanye, ari kumwe n'undi mukobwa. Nari nzi ngo yagize ikibazo gikomeye, kuko ari mutaraga nta kibazo na kimwe afite. Yarambwiye uti impamvu ngo nagusize hariya murigeze kurangwa muri telefone yawe ngo mbona runi mungu gutereta, ndavuga uti n'undi nta gaciro mpa, ngo niyo mpamvu napanze kugukora biriya bintu ngo nkwishyure, undi uzamuhamagare nawe aze kwishyurira. Narumiwe ibaze ni igicucu. Ubwo sasa umusaza twaratangiye turahararana, urumva mani icyumweru kimaze gushira, hari igihe nabaga nicaye mu rugo gutya ndangije nko koza ibyombo, nicaye ku gatebe ndi kuruhuka, mama umushyukwe ukanzamuka ukanzamuka, nkahita ntangira kumwandikishwa hajye, nkagira amahirwe nawe agikunda kubi agahita anyandikira. Nyuma rero uwo musaza yaje kwigendera amaze kundarura ku rwego rwo hejuru, yaje kwigendera sinzi igihugu yagiyemo. Amaze kugenda nsigara gutyo nta sheri ntaki nta muntu n'umwe, mani nari nsigaye njya mu muhanda nahura n'umugabo wambaye nk'ipantaro, mani nkumva yakuramo akanyereka nk'inkoresho ye. Nyuma yaho hashize nk'icyumweru kwihangana byarananiye, umushyuke uranyishe ndavuga sohoka, Karimu yarankateye nzabigira nte. Narifashe njya mu kabari ndavuga uti sindi buri umuntu nkurayo, njya mu kabari. Maje kujya mu kabari naje kuhahurira n'umutipe aramaze uri kumwe n'andi, ndamubwira ndi njyenyine, umutipe araza arangurira turaganira, finally biza kurangira umuhungu turyamanye, zabaye uwa gatatu.
ejo mu gitondo bwacyaga mfite umushyo w'ukwe ntangira kurya ndyamana na buri umwe wese mumva ntangira gukunda ikintu bita abagabo noneho nkumva umuntu turyamanye ntihashira icyumweru tukiri kumwe koya nkumva icyumweru kigomba kurangira nabonye undi kuko nari maze kumva yuko muri njye nari maze kwishyiramo ko umuntu wo hanze ari uryoha cyane kuruta umuntu mu marangiye kinini nyine nkumva nshaka umuntu mushyashya ura musaza yarandaruye pe ubwo ibyo byarakomeje ntangira gukunda ibintu gutyo finally biza kurangira nsigaye mega kubera no gukunda imibonano numvaga nyine gukunda umuntu umwe bitakunda nyuma rero nibwo naje kugukundana n'umutipe aza gupanga gahunda yo kungira umugore urumva man finally toza kubana ariko no mu rugo sinjya nyurwa n'umugabo umwe pe wapi ejo bundi ngirenya umugabo wanjye yari yandongoye nimugoroba mu gitondo musabe arambwira uti nta mbaraga mfite ntabwo nabona umugongo wo kurongora amanywa nijoro buri gihe umunsi ukwe waranyishe niyambaza inshuti yanjye ya kera inkorejeho numva ibintu n'umunange ntangira kujya ndyamana n'umugabo wanjye nijoro mu gitondo nkabyuka njya kuryamana na ya nshuti yanjye byibuze abantu babiri ku munsi ubundi numvaga nyine umugabo wanjye ari we azajya ubikora gusa ariko ntabwo yampazaga kuko yabaga yananiwe nakunze ibintu ndavuga uti se barandoze bayindogeyeho ni ibiki nyuma yaho nibwo umugabo wanjye yaje kumfata ambaza impamvu nyine nterura mu bwiza ukuri mani yahise ajya mu nzu afata icyitwa imyenda yanjye cyose arazinga umva ajugunya hanze arambwira ati nashatse umugore sinashatse indaya niba ntakunyura kandi nzi yuko nkubita isaha nkurongora n'ubundi sinzigera nkunyura so ujye gushaka abandi nuko yanyirukanye amaze kunyirukana kabishywe tutari twaranasezeranye ndagenda nyine mbura iyo njya mbura iyo netetera mbura uko mbigenza ndakwinginze mbabarira nshakira umuti si byo watuma ngabanya umushyukwe ngira umushyukwe umwe ngo nunona ndumva mbikumbiye kubi kandi ejo bari barabivuze mani nuko njye mbica amazi bari barabivuze utundi umugore waryamanye n'abagabo benshi biba bigoye ko niyo ageze mu rugo abasha kubaka kuko umwe nta munyura ashira icyumweru akumva aramuhaza akumva akeneye vaje n'icyashya ibyo byambayeho noneho hari undi mutipe rero witwa Regisi nyine muri iyi minsi urimo kuntera dufite gahunda ubona ko nitwaye neza ashobora no kunshyira mu rugo ariko ikibazo niyo mvuye kumusura twarongoranye mani fayinari mpura n'undi muntu rero nta muti ubaho watuma umuntu agabanya umushyukwe ndayikunda sinzi yuko Regisi nawe ubwe azajya abasha kundongora amatora abiri buri munsi mpaka mani ndawuhorana nyine ndabikunda bya hatari nuko naje kuraruka sha kandi rwose iyo noze uriya mutipe ataza kumpemukira ntabwo ibintu byari kuzambaho nari gukomeza kuba nyine nkamenyera umuntu umwe byaje kurangira mbaye indaya ndayikunda sinzi uburyo nabikubwira kandi ngumye gutya nta n'umugabo n'umwe twazajya tumarana kabiri pe wapi